αυτή τη νύμα μόε του τσιμπίπτη φούς όποιου μου μη πιο μουρίσει. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya gatanu ukwezi kwa gatandatu 2021. Turahimbaza mutagatifu Bonifasi abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Uyu munsi kandi ni umunsi twibukaho umubyeyi wacu Bikira Mariya nkuko uri wa gatandatu tubimenyereye. Dukomeze tumwigireho kuba intungane. Uku kwezi kandi kwa gatandatu kose kwahariwe umutima mutagatifu wa Yezu. Uwo mutima wadukunze, uwo mutima wakunze umuntu, twe kuwitura inabi, ahubwo tuwitura ibikorwa byiza, tuwiture natwe kugira umutima usanuwe. Yezu, ufite umutima utuza horoshya imitima yacu uyigire nk'uwawe. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya Tobi umutwa 12 umurongo wa mbere n'umurongo wa 5 kugeza kwa 15 n'umurongo wa 20. Muri iyo minsi ibirori by'ubukwe birangiye, Tobiti yahamagara umuhungu we Tobi aramubwira ati: "Mwana wanjye, reba uko wahemburiye umugabo waguherekeje kandi ugire n'icyo umurengerezaho." Kwibuka ineza wagiriwe. Hari abantu benshi barangara ukibagirwa kugiriye neza ndetse ukagerekaho no kumuhutaza. Bijya bibaho mu buzima, ugasanga umuntu yakugiriye neza, umuntu yaragutabaye, umuntu yarakugurije amafaranga uri mu kibazo, hanyuma ukarengaho ukamuhemukira. Dusabe Nyagasani n'ukuri umutima w'ubumuntu guhemuka n'icyaha gikomeye. Noneho guhemukira uwakugiriye neza bikarushaho. Niyo mpamvu rero Tobiti umusaza w'inararibonye abwira umuhungu ati: "Nyamuneka, uriya muntu yadukijije ibyago twarimo, uramenye umwiture ndetse umurengerezeho." Tobi rero niko guhamagara Rafayeli maze aramubwira ati: "Akira igice cya kabiri cy'ibyo twazanye twembi, bibe igihembo cyawe maze utahe amahoro." Nuko Rafayeli arabahamagara bombi abajyana hiherereye maze arababwira ati: "Nimusingize Imana, muyamamarize imbere y'icyitwa ikinyabuzima cyose kubera ibyo yabakoreye. Mushimagize izina ryayo, muririmbe ibikorwa byayo, mujye mubimenyesha abantu bose. Mubibabwira n'icyubahiro kandi nimugahweme kuyishimagiza. Koko rero ibanga ry'umwami niryo rikwiye kuzigamwa, naho ibikorwa by'Imana byo bikwiye kwamamazwa bikaratanwa icyubahiro. Nimwihatire gukora ibyiza, bityo ikibi ntikizabarangweho. Koko kandi gusenga ukanasiba hamwe no gutanga imfashanyo kandi ukanakurikiza ubutabera biruta gutunga byinshi ariko ukarenganya. Naho warunda zahabu zingana zite, gutanga imfashanyo biraziruta kure. Imfashanyo igobotora umuntu mu rupfu, ikamukiza ikitwa icyaha cyose, kandi n'abayitanga bagapfa bisaziye. Naho abakora icyaha kandi bakarenganya baba biyanga. Ubu ngubu ngiye kubabwira ukuri kose ntacyo mbahishe. Nari maze kubabwira nti ni ngombwa kuzigama ibanga ry'umwami, ariko ibikorwa by'Imana byo bikwiye kwamamazwa ku mugaragaro. Igihe wowe na Sara mwasengaga rero, ibyo mwasabaga ni jye wabishyikirije Imana aho iri mu ikuzo ryayo, ndetse n'igihe wahambaga abapfu. Ikindi kandi, igihe wahagurukaga udatindiganije ukagenda ibyo byawe utanabikozemo ukajya guhamba wa mupfu, nibwo nakoherejweho kugira ngo nze nkugerageze. None ngaho Imana yarongeranyohereza kugira ngo nze mbakize wowe na Sara umukazana wawe. Nge rero ndi Rafayeli, umwe mu bamarayika 7 bahora imbere ya Nyagasani, bakamwegeraho ari mu ikuzo rye. None rero
nimusingize nyagasani kuri isi mushimagize imana dore gyewe nsubiye kuwanyohereje namwe muzandika ibyababayeho byose bavandimwe nukuri ijambo ni ijambo ryiza ritera ibyiringiro Tobiti na Tobi biyemeje gushimira Rafaele. Rafaele nibazi ko ari marayika w'Imana. Burya koko imbere y'Imana hahora umu marayika umenye ibyacu, umenye ibyawe akabishyikiriza Imana. Rafaele rero yaje atabaye kuko yatumwe n'Imana. Ni nayo mpamvu kumushimira atari ngombwa ahubwo arabibutsa gushimira Imana. Akabereka ibikorwa by'Imana maze ikuzo bashaka ko kumuha akaryerekeza ku mana bavandimwe ibyo tubasha gukora byiza sitwe tubyikoresha n'Imana n'Imana niyo mpamvu tugomba kuyisingiza tukayishimira tukayirata kandi ibikorwa byayo tukabyamamaza ku isi yose Nukuri reka ngusabe ntuzaciceke kandi abantu nibagushima ntuzabyihererane uzabyerekeze ku mana yagushoboje kuko nikwiriye ikuzo niyo ikora ibyo bikorwa by'indahangarwa niyo idahemuka niyo itabara nitwohereza abamarayika bayo mu nzira zacu zose kugira ngo tudaheranwa niyo mpamvu rero ibyago byacu ntibizadutsikamire kuko dufite Imana ireba kandi kareba ikanumva kandi yakumva igatabara reka tuyizere maze iharirwe icyubahiro ku isi yose bamenye ibikorwa byayo muvandimwe ni kenshi Imana yagutabaye wenda yohereje mu marayika ntiwamumenya kubera uburangare ariko kingura amaso y'umubiri nayo mutima maze urebe mu buzima bwawe urasangamo ibikorwa bitagatifu by'ubuhangange bw'Imana nyagasani ujye unyibutsa kugushimira kandi ibyo wankoreye sinzigere mbiceceka Rafaele yabwiye aba bavandimwe icyo bagomba gukora ubutabera gufasha abakene kandi ikindi kintu cyashimishije nuko ibikorwa byiza dukora nta na rimwe Imana ishobora kubyibagirwa Tobiti yahambaga bapfuye bamuseka bamunyega ariko igikorwa cyarazamutse kigera ku mana igihe Sara yakomeza gukora ibikorwa byiza agakomeza gukunda Imana tuzi ko yigeze kwanga kwiyahura ati ntababaza uhoraho nkababaza n'umubyeyi wanjye Imana yarabyumvise koko rero amaganya yacu ntabwo ahera mu nzira nubwo igihe gishobora kutubera kirekire ko Imana itaradusubiza ariko mu gihe cyanyacyo Imana iradusubiza tuyisingize kandi ibyo dukorera bitubera impamvu yo kuyisingiza ubuziraherezo turazirikana kandi indirimbo isimbura zaburi muri Tobi 13 ni hasingizwe Imana ihoraho iteka naho ivanjiri turayisanga kwa Mariko umutwa 12 umurongo wa 38 kugeza kuri 44 Muri icyo gihe munyigisho ze Yesu akavuga ati murage mwirinda bigisha amategeko bakunda gutembera bambaye amakanzu maremare no kuramukirizwa mu materaniro bakunda guhabwa intebe z'icyubahiro mu masengero n'imyanya y'imbere aho batumiwe bavandimwe hari igihe turwanira icyubahiro tugashoza n'intambara ntibanyise kanaka ntiwangize ikiniki mu byukuri ugasanga ubuza amahoro kubera icyubahiro cyangwa se uburije abandi amahoro kubera icyubahiro nyamara icyubahiro urwanira ejo kikakuvaho kuko burya abantu icyubahiro baguha ntabwo ari icyubahiro cyiteka ushobora kuba uri umuyobozi bakaguha icyubahiro cy'ubuyobozi ariko hari igikibayozi kizakuvaho usubire kuba rubanda rwose
hari igihe baguha icyubahiro cy'amashuri ariko hari igihe wenda uzagera aho ayo mashuri adakenewe icyo cyubahiro bakikwambure hari igihe uzahabwa icyubahiro cy'uko uri umunyamwaga harajya abantu bagutinya kubera umwaga ugira bakagukomera amashyi ariko mu by'ukuri atari amashyi y'urukundo bavandimwe imana yonyine ni ikwiye icyubahiro ni nayo dukwiye kuramya tugapfukamira tukarata ubuhangange bwayo wowe suri iki kugira ngo wirwe urwanira icyo cyubahiro ese ubundi wakoze iki ibyo ukora n'ubundi ugomba kubikora ufite inshingano zo gukora ibyiza ntabwo rero ari ukuri gwaneho ukoze ikintu mu kazi uti ntago banyubashye ntago bagize gutya na gutya Yesu Kristo atabakunda kwambara ku buryo abantu bose babona abakunda kuramukirizwa mu materaniro abakunda kwishyira imbere mu myanya ndetse bakishyira rimwe n'imwe no mu myanya itari yabo icyabo ni ukurya ingo z'abapfakazi maze bakira kuvuga amasengesho y'urudaca bavandimwe Yesu ntashobora na rimwe kwihanganira abantu baba mu kinyoma birwa basenga badodobekanya amasengesho ariko umupfakazi baturanye ababaye ntibabimenye cyangwa se baramujujubije cyangwa se baramwambuye utwe cyangwa bamujyana mu butabera cyangwa se bamuhuguza cyangwa se banakoresha imbaraga nkeze kugira ngo bamukoreshe icyaha hari igihe ducumuza abakene kubera ko tubaha ibintu ariko tukabakoresha icyaha wenda winjiye umupfakazi umubwira ko uzamurihira ishuri ry'abana be umubwira ko uzamutunga ese kuki ugomba kugurisha ubuzima bwe ukabugura ibitampaye agaciro kugira ngo ufashe abana be cyangwa umuryango we rero ibyo byose nuhutaza umupfakazi uzabibazwa kabone n'ubwo witwaje kumugirira neza amasengesho tuvuga tujye tubanza turebe niba ayo masengesho ajyanye n'ibikorwa dukora buri munsi Yesu yari yicaye mu ngoro y'Imana ahateganye n'ububiko bashyiragamo amaturo yitegereza uko rubanda batura abakungu benshi bashyiragamo byinshi maze haza umupfakazi w'umukene ashyiramo uduceri tubiri Yesu ahamagara abigishwa be arababwira ati ndababwira ukuri uriya mupfakazi w'umukene yarushije abandi bose gutura kuko bariya bose bashyizemo kubyikirenga naho we yashyizemo ibyari bimutunze byose muvandimwe ese wowe niki uhimana kubyasagutse uhimana kubyo utagikeneye uhimana kubitagufitiye akamaro Burya rero ituro ryiza ni ituro wigomwe nari kuba wenda nguza umwenda mwiza uku kwezi ndawuretse ngiye gufasha umukene nari kujya kurya muri resitora nziza ihenze amafaranga nari kujya kurirayo ndayaretse ngiye kuyafashisha impfubyi ngiye gukora igikorwa cyiza cy'urukundo Hari abantu beza bakora ibintu byiza. Hari abantu bigomwa. Hari umuryango inshuti zanjye baherutse kumpamagara barambwira bati tugiye kwigomwa tuzajya tunabikora igihe cyinshi gishoboka ko tuzabishobozwa n'Imana tuzajya tusangira n'abana b'abakene b'abanyeshuri badafite ikibabeshaho badafite amavuta badafite kotexi badafite isabune badafite itike yo kubatahana hanyuma rero bambwira kubashakira abo bana b'abakene biga mu ishuri ryanjye kugira ngo bajye babafasha mutekereza abantu nk'abo ngabo kandi nta muntu wabibasabye nta muntu wigeze abibahatira ariko batanze ku byo batunze kandi batanga batafite bya mirenge kuko burya gutanga si ukugira bya mirenge ahubwo ni ukugira umutima ureba ubona abandi none se ugira ngo abazungu ni bo bakize gusa oya ese ugira ngo
abatanga n'abakize bafite ibintu byinshi rekada abatanga n'abafite umutima usanuwe imana muvandimwe rero ngaho nawe reba ninde wishimye kuko wamufashije ninde wavuye ku murongo w'ubukene kuko wamufashije ninde uha imfashanyo kandi ntuzamucyurire Imana rero idufashe iduhe gusangira. Nukuri ibi bintu byo gusangira ni itegeko ry'Imana. Reka mbwire abategetsi, reka mbwire abakize mwese, reka mbwire abayobozi ngo Imana ibyo yaduhaye byose n'ukugira ngo tubisangire, ntabwo ari ukugira ngo bamwe babyikubire. Imana yadutegetse gusangira ku buryo nk'uko intumwa zari zimeze mu ntangiriro ya kiliziya ngo nta mukene wabagamo basangiraga byose nyagasani rero aduha uyu mutima kandi abashinzwe kureberera abandi bajye bita ko abantu basangira nta wucuza undi kugira ngo hatagira uharenganira imana y'amahoro ihe buri wese umugisha imana y'amahoro iguhe urukundo rubona rutanga kandi rwishimira ko nundi amererwa neza nyagasana guha umugisha urakabaho twishima twese tugaragaza ibyishimo byacu ariko ibyago byaza imitima yacu ikajya ku mure yawe Mariya kwamamaza bigaragaza ibyishimo byacu bigaragaza imibabaro yawe n'ikuzwa ryawe mw'ijuru Ah.